Nanone turebe amazina meza y'abana b'abakobwa ajyanye ane ane, rimwe ry'Ikinyarwanda n'atatu y'amazungu. Izina rya mbere ni Irera, Era, Nova, Mira. Era rikomoka mu Kidage, risobanura urumuri cyangwa umukobwa mwiza. Urifite agira umutima mwiza, akunda abantu kandi ahora yishimye. Izina Nova rikomoka mu Kilatini, risobanura inyenyeri nshya. Urifite akunda udushya, ahora ashaka gutera imbere kandi afite icyizere. Izina Mira rikomoka mu Burusiya, risobanura urukundo n'ubuntu. Urifite agira urugwiro, akunda amahoro kandi afasha abandi. Izina rya kabiri ni Abayo, Ava, Ariya, Ivi. Ava rikomoka mu Kilatini, risobanura ubuzima cyangwa inyoni. Urifite agira ibyishimo, akunda kubana n'abandi kandi ahora afite icyizere. Izina Ariya rikomoka mu Butaliyani, risobanura indirimbo cyangwa ijwi ryiza. Urifite akunda ubuhanzi, ahora aseka kandi akunda gusabana. Izina Ivi rikomoka mu Cyongereza, risobanura igihingwa cya ivi, ikimenyetso cy'ubudahemuka. Urifite arizerwa, akunda inshuti kandi ahora ari umunyakuri. Izina rya gatatu ni Teta, Lili, Emma, Zoe. Lili rikomoka mu Cyongereza, risobanura ururabo rwa lili, ikimenyetso cy'ubwera. Urifite agira umutima mwiza usukuye, akunda amahoro kandi yubaha abandi. Izina Emma rikomoka mu Kidage, risobanura ukomeye cyangwa wuzuye. Urifite agira imbaraga, akunda gukora cyane kandi ariringirwa. Izina Zoe rikomoka mu Kigereki, risobanura ubuzima. Urifite agira ibyishimo, akunda ubuzima kandi ahora afite imbaraga. Izina rya kane ni Keza, Nora, Ruby, Lucy. Nora rikomoka mu Kilatini, risobanura urumuri cyangwa icyubahiro. Urifite agira umutima mwiza, akunda kubabarira kandi yita ku bandi. Izina Ruby rikomoka mu Kilatini, risobanura ibuye ritukura ry'agaciro. Urifite agira agaciro, akunda kwiyubaha kandi aritonda. Izina Lucy rikomoka mu Kilatini, risobanura urumuri. Urifite ahora atanga icyizere kandi akunda gufasha abandi. Izina rya gatanu ni Mucyo, Isla, Cora, Jade. Isla rikomoka muri Scotland, risobanura ikirwa. Urifite agira ituze, akunda ubwiza kandi akunda amahoro. Izina Cora rikomoka mu Kigereki, risobanura umutima w'umukobwa. Urifite agira urugwiro, akunda umuryango kandi aritonda. Izina Jade rikomoka mu Cyesipanyol, risobanura ibuye ry'agaciro rya jade. Urifite agira agaciro, akunda gutuza kandi ariringirwa. Izina rya gatandatu ni Tona, Luna, Maya, Celine. Luna rikomoka mu Kilatini, risobanura ukwezi. Urifite agira ituze, akunda amahoro kandi ahora atekereza neza. Izina Maya rikomoka mu Giheburayo, risobanura umugisha cyangwa inzozi nziza. Urifite agira ubwenge, akunda guhanga udushya kandi ahora yishimye. Izina Celine rikomoka mu Gifaransa, risobanura ijuru cyangwa uwo mu ijuru. Urifite agira umutima mwiza, akunda gufasha abandi kandi aritonda. Izina rya karindwi ni Ganza, Ella, Clara, Rose. Ella rikomoka mu Kidage, risobanura urumuri cyangwa umukobwa mwiza. Urifite agira urugwiro, akunda abantu kandi ahora yishimye. Clara rikomoka mu Kilatini, risobanura usobanutse cyangwa urabagirana. Urifite agira ubwenge, akunda ukuri kandi ariringirwa. Izina Rose rikomoka mu Kilatini, risobanura ururabo rwa rose. Urifite agira urukundo, akunda ubwiza kandi ahora aseka. Izina rya munani ni Kwira, Daisy, Flora, Iris. Daisy rikomoka mu Cyongereza, risobanura ururabo rwa daisy. Urifite ahora yishimye, akunda ubwiza kandi akunda gusabana. Flora rikomoka mu Kilatini, risobanura indabyo n'ibimera. Urifite agira umutima mwiza, akunda ubwiza kandi akunda amahoro. Izina Iris rikomoka mu Kigereki, risobanura umukororombya. Urifite agira icyizere, akunda amahoro kandi atera abandi imbaraga. Izina rya cyenda ni Nema Bella Freya Skyla. Bella rikomoka mu Butaliyani, risobanura umwiza. Urifite akunda ubwiza, agira umutima mwiza kandi ahora aseka. Izina Freya rikomoka mu bihugu bya Scandinavia, risobanura imana y'urukundo n'ubwiza. Urifite agira icyubahiro, akunda abantu kandi ariringirwa. Izina Skyla rikomoka mu Cyongereza, risobanura ijuru. Urifite agira inzozi nini, akunda kwigenga kandi ahora ashaka gutera imbere. Izina rya 10 ni Cyiza Elena Alice Hope. Elena rikomoka mu Kigereki, risobanura urumuri rurabagirana. Urifite agira umutima mwiza, akunda gufasha abandi kandi ahora yishimye. Izina Alice rikomoka mu Kidage, risobanura umunyacyubahiro. Urifite agira ikinyabupfura kandi akunda kwiga ndetse yubaha abandi. Izina Hope rikomoka mu Cyongereza, risobanura icyizere. Urifite ahora afite icyizere, atera abandi imbaraga kandi ntajya acika intege. Izina rya 11 ni Rema Grace Faith Layla. Grace rikomoka mu Cyongereza, risobanura ubuntu n'ineza. Urifite agira umutima mwiza, akunda kubabarira kandi yubaha abandi. Faith rikomoka mu Cyongereza, risobanura ukwizera. Urifite arizerwa, yiringira Imana kandi ahora afite icyizere. Izina Layla rikomoka mu Cyarabu, risobanura ijoro cyangwa ubwiza bw'ijoro. Urifite agira ubwitonzi, akunda amahoro kandi akunda umuryango we. Izina rya 12 ni Liza Stella Julia Vera. Stella rikomoka mu Kilatini, risobanura inyenyeri. Urifite ararabagirana, akunda gutsinda kandi atera abandi imbaraga. Izina Julia rikomoka mu Kilatini, risobanura ukiri muto kandi ufite imbaraga. Urifite akunda ubuzima, ahora afite ibyishimo kandi akunda gukorana n'abandi. Izina Vera rikomoka mu Kilatini, risobanura ukuri cyangwa ukwizera. Urifite arizerwa, akunda ukuri kandi yubaha abandi. Izina rya 13 ni Keza Kiara Ella. Kiara rikomoka mu Butaliyani, risobanura urumuri cyangwa usobanutse. Urifite agira ubwenge, akunda abantu kandi ahora yishimye. Ella rikomoka mu Kidage, risobanura urumuri cyangwa umukobwa mwiza. Urifite agira umutima mwiza, akunda gufasha abandi kandi ahora aseka. Izina Noelle rikomoka mu Gifaransa, risobanura Noheli cyangwa uwavutse kuri Noheli. Urifite agira urugwiro, akunda umuryango kandi ahora yishimye. Izina rya 14 ni Maya Mila Ivi Darcy. Mila rikomoka mu Burusiya, risobanura urukundo n'ubuntu. Urifite agira umutima mwiza, akunda amahoro kandi afasha abandi. Ivy rikomoka mu Cyongereza, risobanura igihingwa cya ivy, ikimenyetso cy'ubudahemuka. Urifite arizerwa, akunda inshuti kandi ahora ari umunyakuri. Izina Darcy rikomoka mu Gifaransa, risobanura ukomoka ahantu hitwa Arcy. Urifite akunda kwigenga, afite icyizere kandi akunda gutera imbere. Izina rya 15, ari naryo dusorezaho, ni Keza Ruby Ava Freya. Ruby rikomoka mu Kilatini, risobanura ibuye ritukura ry'agaciro. Urifite agira agaciro, akunda kwiyubaha kandi aritonda. Ava rikomoka mu Kilatini, risobanura ubuzima cyangwa inyoni. Urifite akunda ubuzima, ahora yishimye kandi akunda gufasha abandi. Izina Freya rikomoka mu bihugu bya Scandinavia, risobanura imana y'urukundo n'ubwiza. Urifite agira icyubahiro, akunda abantu kandi ahora agira urugwiro. Ni irihe zina wakunze muri aya mazina? Andika muri comment ryomba twaza gusobanurira ubutaha. Hanyuma niba utarakora subscribe uyikore, kore share ndetse na like, dukomeze tubana.